Shimwe shimi imana uyu munsi yongiye kutwemerera kugira ngo tuganire amagambo yayo kandi kugumwe hariko dushimi imana iduteje iteka muri iyi minsi iri kutwigisha ku ijambo rya ndi umukristo twabyibaza cyane duti impamvu kimuje nk'iki imana iri kutubwira kuba umukristo ariko nubwo ari ijambo rikomeye nubwo ari ijambo litoroshye ariko ni ijambo ridukiza ni ijambo n'amahirwe duhawe kugira ngo buri muntu wese yiyarinye ahagarare neza aho kugira ngo uru rugendo watangiye natangiye tuzagira igihe umwami Imana tubwire ngo ntago mbazi ntago nigeze mbamenya twaba duhombye ariko turashima Imana iduhwitura turashima Imana itaduhana turashima Imana igira icyo mu rugendo ikavuga ngo mwe mukize ibindi ruhande ahubwo mubanze mumenye muri bande ese muri bande so turahiriwe rero muri omega ko Imana yatumanuriye iteme kwitwa ngo ndi umukristo na mahirwe it's a warning no kugira ngo urugendo ruri imbere tuzahagarane nayo kuko udahagaranye nayo utari kumwe nayo utari umukristo hari ubwo atashobora ibihe biri imbere ibihe turi gucamo ibihe by'ubuzima so turabishimiye Imana rero kandi turabihereye icyubahiro kuko ni umwanya mwiza ni bihe byiza ni ijambo ryiza rituma buri wese yiyumva akamenya ahagaze kandi tugashimira ubuntu bw'Imana buza bukadushoboza kugira ngo buri wese yarinye ahagarare mu bukristo nk'uko Imana ibidushakaho mu minsi itambutse kuva iteme yatangira twize insanganyamatsiko zitandukanye ku bukristo kubwo umwihariko turaza kwiga ku mukristo ni muntu ki umukristo ni muntu ki ese umukristo ni muntu ki ese ubukristo bwatangiye gute reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya 11 umurongo wa 24 kugera kuri 26 kuko Barinaba yari umunyangeso nziza wuzuye umwuka wera no kwizera abantu benshi bongererwa umwami Yesu bukeye avayo ajya itaruso gushaka Sawuli amubonye amujyana mu Antiyokiya bamarayo umwaka wose baterana n'abitorero bigisha abantu benshi aho hantu rero nshaka ngo turangirize ngo kandi muri Antiyokiya niho abigishwa batangiriye kwitwa abakristo kandi muri Antiyokiya niho abigishwa batangiriye kwitwa abakristo bene data ubukristo bwatangiriye muri Antiyokiya ngo abigishwa niho batangiriye kwitwa abakristo iryo jambo ntabwo ari ubukristo bwahatangira ahubwo iryo jambo ryo kwitwa abakristo byatangiriye muri Antiyokiya kandi abiswa abigishwa abakristo barabande barabigishwa uyu munsi turashaka kwiga umukristo ni muntu ki umukristo ni umwigishwa umukristo ni umwigishwa wa Kristo ntabwo izina ubukristo turihabwa n'izina ryacu mu yandi magambo ntago mba umukristo kuko nitwa Olivier ntago bitwa umukristo kuko yitwa Damascene ntago uri umukristo kuko yitwa Joshua ntago uri umukristo nawe ushyire izina ryawe kuko izina ryitirirwa ubukristo ntago turi abakristo kuko tuba cyaduteranira mu itorero rya Gikristo ntago turi abakristo kuko dufite inshuti zitwa abakristo ntago turi abakristo kuko turi mu gihugu cyemera ubukristo ntabwo turi abakristo kuko 99 n'ibice bingahe wenda tuvugiye mu Rwanda ari abakristo iyo dusomye mu ijambo ry'Imana twumva neza ko ubukristo abiswa abakristo bwa mbere barabigishwa mu yandi magambo tugiye gusobanura ngo umukristo ninde twamenya ni bande biswa abakristo icyo gihe ori ijambo ry'Imana aratubwira ngo abiswa abakristo barabigishwa nuko rero niba Bibiliya yita abakristo abigishwa ni byiza ngo tumenye umwigishwa ni muntu ki dushaka kumenya umukristo ninde umukristo abahate umukristo ni muntu ki
muri make umukristo ni umwigishwa wa Yesu nabagenderaga mu nyigiso za Yesu nabaharaniraga umunsi ku wundi gusa na Yesu mu magambo make tuza kuganira turaganira umukristo umwigishwa turabiganiraho ku magambo atatu gusa cyangwa ingingo eshatu z'ingenzi tuza kuvugaho umukristo nk'umwigishwa umukristo ni muntu ki amen so tumenye ruko abiswe abakristo barabigishwa ni byiza ngo tumenye umwigishwa ni muntu ki cyangwa umukristo ni muntu ki nkuko ari insanganyamatsiko dufite kuri uyu mugoroba so umwigishwa ni muntu ki umwigishwa ni umuntu wavutse bwa kabiri ibyo ni ijambo dusoma muri Yohana igice cya gatatu kuva ku murongo wa mbere tukageza kwa gatatu wenda nasoma ku murongo wa gatatu ni ikiganiro cyari hagati ya Yesu na Nikodemu ariko kubwo umwanya reka nsome umurongo wa gatatu Yesu aramusubiza yasubizaga Nikodemu ati ni ukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana kugira ngo umuntu abe umukristo nuko avuka ubwa kabiri irembo ritwinjiza mu rugendo rw'ubwigishwa irembo ritwinjiza mu bukristo nuko uvuka ubwa kabiri niyo magambo Yesu yabwiye Nikodemu utavutse ubwa kabiri ntabwo ushobora kubona ubwami bw'Imana utavutse ubwa kabiri ntushobora kumva imvugo y'Imana utavutse ubwa kabiri ntushobora kugendana n'Imana utavutse ubwa kabiri ntiwabana n'Imana niyo mpamvu Yesu yabwiye Nikodemu ati ni ukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe bwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'Imana rero umwigishwa atangirira he cyangwa umukristo atangirira he ni umuntu utangira no kuvuka bwa kabiri irembo ritwinjiza mu bukristo ahantu twinjirira gutangira kwitwa abakristo ikintu kitwinjiza mu rugendo rwa gikristo ni kuvuka bwa kabiri iyo icyo kintu kitarabaho mu buzima bwawe mu buzima bwanjye ntabwo ushobora kwitwa umukristo nta nubwo ushobora kugenda mu rugendo rwa gikristo nta nubwo nabaho nk'umukristo kuko bitangirana no kuvuka bwa kabiri bitangirana no kuvuka bwa kuko twavutse ubwa mbere tuvuka ku mubiri ariko kuvuka bwa kabiri ni kuvuka mu mwuka nibyo tubona ku murongo wa gatandatu Yesu aho yagumaga abwira Nikodemu ati ikibyarwa n'umubiri ni umubiri ariko ikibyarwa n'umwuka ni umwuka ntushobora kwinjira mu buzima bw'umwuka ntushobora kuzira mu buzima bwa Kristo bwo kugendana na Kristo utaravuka bwa kabiri aho ushobora kwibaza ikibazo nk'icyo Nikodemu yabajije ati byashoboka bite ko umuntu nkanjye mu myaka ngezemo ushobora kuvuka gusubira mu nda ya mama nkavuka byashoboka bite icyo kibazo dushobora kugishyira mu minsi yacu muri iyi minsi muri bihe byacu turimo ni gute nshobora kugendana n'Imana ni gute nshobora kubana n'Imana umunsi ku wundi ni gute nshobora kugendera mu buzima bwa Kristo umunsi ku wundi ni gute nagenda nkabana n'Imana ntamanuka ntavamo ntagumya nezeza Imana mu buzima bwanjye ariko Yesu yaratubwiye ngo birashoboka ikidushoboza ni kimwe ni ukuvuka ubwa kabiri niyo mpamvu iyo mvugo imishoberamahanga cyangwa ntisobanuka ku muntu utaravuka ubwa kabiri kugendana n'Imana kuba umwana w'Imana kumva umutima wawe nta kindi kikuranje ishinga kumva ubuzima bwawe nta kindi ubereho usibye kubana no kunezeza Kristo nta handi twabikura usibye kuvuka ubwa kabiri ariko iyo etape itarabaho mu buzima bwawe mu buzima bwanjye biragoye ko nshobora kuba umukristo kuko niryo rembo ryonyine rinyinjiza mu bukristo ni igirembo ryonyine rinyinjiza mu gusana Kristo ni igirembo ryonyine rinyinjiza kumenya ibya Kristo katangira kugendana nawe umunsi ku wundi rero twiga cyangwa tuvuga ngo umukristo ni muntu ki cyangwa umwigishwa kuko twabonye ko umukristo ni umwigishwa ariko umwigishwa nta handi bitangirana no kuvuka ubwa kabiri no kuvuka mu mwuka atari kuvuka ku mubiri dusanganye iyo ntambwe rero iyo umuntu atayiciyemo neza iyo ntambwe iyo itabaye mu buzima bw'umuntu ngo ahinduke iyo umuntu atavutse ubwa kabiri iyo umuntu atagihawe ubuzima bushya iyo atari Kristo wiciye mu mutima wawe mu mutima wanjye biragoye ko waba umukristo biragoye ko waba umwigishwa wa Kristo biragoye ko wagendana na Kristo
n'intambwe y'ingenzi n'intambwe ya mbere iyo umuntu wa kera iyo kamere itarakurwa mu buzima iyo kamere atarakurwa ku ntebe y'ubutware mu buzima bwawe mu buzima bwanjye biragoye ko nabo mu Kristo Yesu yaravuze ngo ntawukeza abami babiri ngo yanga umwe akarekunde so nawe nanjye ikintu cya mbere kitwinjiza mu rugendo rwa Gikristo igidushoboza kuba twakurikira Kristo igidushoboza kuba twaba bigishwa nta handi bitangirira nuko twemerera Kristo akaza gakura umuntu wa kera muri twe kamera kava ku ntebe y'ubutwari mu buzima bwacu maze Kristo akicara ku ntebe akari ufata ibyemezo z'ubuzima bwacu akari utegeka ubuzima bwacu aho niryo rembo ritwinjiza mu bukristo aho nato dufite capacity yo kumva ibya Kristo niho dushobora gusobanukirwa ibya Kristo so mwene data rero mu gihe wabubona mu buzima bwawe mu rugendo rwawe ukabona hari ingeso zimwe na zimwe zidasa na Kristo ukabona hari ibintu byinshi bizamuka bidasa n'uwo wizeye ukamona kamere iragaragara ukabibona ukabona irihira domina ubuzima bwawe mwene data ndakwinginze nturengane nturengane niba ari isengesho ryo gusaba no gutakambira umwami no gutakambira umwami no guhamagara Kristo kugira ngo azakuremo asiga Yesu yicare ku ntebe kuko ijambo ry'Imana ngo twapfanywe na Kristo ntabwo ari twe tukiriho ni Kristo muri twe gupfana na Kristo nuko kamera batagifite ubutware mu buzima bwawe nuko nta ntebe bafite mu buzima bwawe ariko mu gihe mu rugendo hari byinshi bikigaragara mwene data haba kwibaza ese ndi umukristo ese navutse ubwa kabiri ese uyu muntu wa kera yarapfuye muri nge cyangwa aracyariho amen aho n'ahantu ho kwibaza n'ahantu tutasimbuka kubera ko umuntu wa kamere kuva kera nta na rimwe yigeze anezeza Imana umuntu wa kamere ntago yishimira fellowship n'Imana ntago yishimira kubana n'Imana ntago yishimira kunezeza Kristo wabibona mu buzima bwo kabona ibiri bigenda bigucika ukabona ushaka kunezeza Kristo ariko ukabona ibiza ntago bisa nk'ibinezeza Kristo ibiza ntago binezeza Kristo kuko ijambo ry'Imana riratubwira muri mu Bakorinto ba mbere igice cya kabiri ku murongo wa 14 ngo ariko umuntu wa kamere ntiyemera iby'umwuka w'Imana kuko ari ubupfu kuri we akaba atabasha kubimenya kuko bisobanurwa mu buryo bw'umwuka umuntu wa kamere ntakunda iby'Imana ninde yicaye mu mutima wawe ninde ufite ubutware mu buzima bwawe ninde ufite intebe ninde ukontorora ubuzima bwawe uyu munsi ntubona ikintu kigukamura kigatuma udashaka gusenga udashaka kubana n'Imana nuko uwo muntu iyo mbuto nta na rimwe inezererwa iby'Imana ntabwo umunsi byaba ari akazi kenshi ufite umunsi ntabwo byaba ari ibibazo ufite si ibibazo si akazi si ingorane wahuye nazo si uko utari umuntu ukomeye mu rusengero si uko ari titulo udafite ntabwo ari uko wowe udafite amapeta runaka umuntu wa kamere ntabwo akunda iby'Imana ntabwo yishimira iby'Imana ntabwo yifuza iby'Imana ntagakunda fellowship y'Imana ntagakunda gusoma ijambo ry'Imana ntagabikunda yorangaje ntagayumva yorangaje ntagimuryohera yorangaje ntagimunezeza si bibazo ahura nabyo si uko ufite imirimo myinshi si uko uri busy igihe cyose kamere agifite ubutwari igihe cyose akiri ku ntebe azakubuza yambuza gukurikira Kristo yambuza gusa na Kristo kuko cano Kristo yakoreramo kugira ngo ampindure atumese na umunsi ku wundi ntabwo nabasha kuyumva niyo mpamvu intambwe ya mbere itwinjiza intambwe ya mbere idikingurira umuryango intambwe ya mbere itwinjiza mu bwami bw'Imana no kuvuka ubwa kabiri no kuvuka mu mwuka suko twavutse mu mubiri aho no kuvuka mu mwuka Kristo agafata throne Kristo agafata intebe ye agategeka akaganza umuntu wa kera agakurwamo kuko nicyo cyamuzanye kugira ngo amukuremo maze wowe nanjye tubashe kubaho ubuzima bunezeza Imana
Amen. So twavuga ubukristo twavuga ko umwigisha wa Kristo ariko intambwe ya mbere itabashe kuba itabashe kugusohoza mu buzima bwawe nange biragoye ko ibyakurikira twabigendamo biragoye ko twabasha kugendana n'Imana niyo mpamvu dukwiye kusuzuma mu gihe nk'Imana ikutubwira uti ndi umukristo ese uri umukristo ubona ubayeho ute ubona ari ibiki biza imbere ubona ari ibiki biganje ubuzima bwawe ubona ari ibiki biyoboye ubuzima bwawe ubona ari ibiki bifite ijambo ku buzima bwawe icyo kibazo mwene data ntukirengane hirya kuvuka ubwa kabiri niyo ntambwe ya mbere tubona itwinjiza mu bukristo ituma tuba abigishwa ariko ntibirangiriraho ni ukwinjira ariko ikindi gikurikira ni ukugira ute ni ukwiga ni ukwiga turabisoma muri Matayo igice cya 11 umurongo wa 28 ni 20 28 29 ahavuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura noneho kubwo umwihariko ku murongo wa 29 akavuga ngo mwemere kuba bagaragu banjye munyigireho kuko ndi umugwa neza kandi noroheje mu mutima namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu ngo mwemere kuba bagaragu banjye munyigireho so nyuma yo kuturuhura nyuma yo kuza kudukiza Yesu akadukiza ibyaha akaturuhura akatuvana mu bubata bw'ibyaha mu bubata bwa kamere ikintu gikurikira dusabye yaravuze ngo nimuze munyemerere munyigireho mumbera abagaragu munyigireho ko nimunyingiraho ndi umugwa neza ndoroheje mu mutima kandi muzabona uruhukiro mu mitima yanyu so umwigishwe cya kabiri n'iki kindi ni umuntu wigira kuri Yesu hirya ko amaze kwinjira hirya ko amaze kuvuka ubwa kabiri hirya ko winjiye mu muryango kwinjiza mu bwami bw'Imana etapi ikurikira ni ukwigira kuri Yesu niyo mpamvu kenshi twumva hanze bavuga ngo byararangiye kuko umuntu yinjiye ariko kwinjira udakomeje ngo wige ni nk'umuntu uhagaze ku muryango atinjiye mu nzu kandi atari hanze ariko kuba ahagaze mu muryango ari expose umwanza mugera uko ashaka imyambi imwanza ishobora kumufata kuko ntago yinjiye ntago ari mu rwihisho ntago akomeje urugendo niyo mpamvu Yesu yavuze ati ngo nubwo maze kubaruhura barushye n'abareme muze musange ndabaruhura nimara kubaruhura igikurikira n'iki ndabasaba ngo munyigireho umwigishwa ni umuntu ki ni umuntu wigira kuri Yesu niyo mpamvu iryo jambo ryitwa umwigishwa ni umuntu wiga umukristo ni umuntu wiga muvandimwe ni umuntu utangira urugendo rwo kwiga kwiga inzira za Kristo kwiga imiterere ya Kristo kwiga imibereho ya Kristo kwiga kugenda nka Kristo kwiga gusana Kristo kuko abatangira urugendo rwo gusana Kristo umunsi ku wundi kandi nta handa bikura usibye kwigira kuri Kristo Kristo yabaye hate yagendaga ate yavuze iki ni umuntu utangira urugendo ni nk'umwana ukivuka ariko agatangira kwiga kwiga ubwo ni urugendo dutangira ubwo ni urugendo iyo dutangira urugendo rw'ubukristo ni urugendo dutangira tukazasohoza umunsi Imana iduhamagaye yashimye ko twarangije so ntidushobora kuba umukristo ntushobora kuba umukristo ntushobora kuba umwigishwa utemerera kwiga ku birenge bya Kristo utemera kwiga utemera kwigira kuri Kristo utemera kwiga ijambo ry'Imana utemera kwiga umuco n'imiterere n'imigenzereze ya data umukristo ni umunyeshuri ni umuntu wiga ni umwigishwa ni umuntu ufite uwo yigiraho ninde ni Yesu Kristo ijambo ry'Imana naryo rirabihamya tubisoma muri Matayo igice cya 17 umurongo wa 5 Matayo 17 umurongo wa 5 hano ijambo ry'Imana ritwereka neza ninde twigiraho ngo akibivuga igicu kirabakingiriza ijwi rikivugiramo riti nguyu umwana wanjye nkunda amwishimira mu mwumvire Yesu niwe wenyine Imana data yavuze ngo uyu nguyu niwe standard uyu niwe reference uyu niwe nishimira mu mwigireho mu mwumvire mwumve ibyo babwira mwitegereze imibereho ye murebe uko abayeho uyu niwe nishimira ni mu mwumvire nzabishimira ni mugenda nkawe nzabishimira nimwita ku byo avuga nzabishimira nimwemera akayobora ubuzima bwanyu nzabishimira
Reference y'umuntu twigiraho ro mu kuba abigishwa nuko twigishwa na Yesu, nuko twigira kuri Yesu, nuko reference yacu iba Yesu. Reference yacu ntiba undi muntu. Nubwo rimwe na rimwe Imana igicisha abantu mu buzima bwacu bwo kwigiraho, n'ukuri kandi ni principe y'ijambo ry'Imana. Ariko tubigiraho kuko nabo baba bigira kuri Yesu. Ni nayo mpamvu tugira twagira abadisciple, abantu badutoza, abantu twigiraho urugendo rwa Kristo. N'ukubera iki? Ni umuntu nawe ubugandukiye Kristo, ubaha Kristo, uri mu rugendo rwo gusa na Kristo, none nange nkamwigiraho, ariko ngamije kugira ngo nange se na Kristo. Ariko kuko ari umuntu uri hafi aha mbasha kubona akantoza cyangwa mwigiraho inzira z'Imana cyangwa uburyo ki umwana w'Imana kwikubaho. Ariko reference iri centro cyangwa umuntu standards ijambo ry'Imana ritubwira ni Kristo. Niyo rero wigiye ku muntu cyangwa hari umuntu uri kwigi utoza inzira z'Imana, standard aba ari Yesu muri uwo muntu. Umwigishwa ni umuntu wiga. Hirya kuvuga ubwa kabiri ni ukwiga, ni ugutangira urugendo rwo kwiga, ukwemera uko Imana ibigenza. Hari ibicisha kwiga igucishije mu bantu n'inzira z'Imana kuko ibishaka kugira ngo ikwigishe. Ariko tugendera kugira ngo duse nande duse na Kristo. Tuvuga rero kwigira kuri Kristo, wowe wigira kuri nde mwene Data? Imibereho yawe yigira kuri nde? Standard y'ubuzima bwawe ni iyihe? Standard y'amahitamo yawe ni iyihe? Standard y'ibintu uvuga umunsi ku wundi ni iyihe? Standard cyangwa urugero iki standard twabyita iki? Ikigereranyo icyo wireferaho mu mibereho yawe, mu mikorere yawe, mu kazi kawe, mu mashuri yawe, ese ni Kristo? Ikigereranyo cy'imigambi yawe, ubu wafungura kumva imigambi na ufite, ufitiye kariyeri yawe, ufitiye urugo rwawe, ufitiye ubuzima bwawe, ese reference yayo ni iyihe? Imikorere yawe, ibyo ushaka kugeraho, ushaka kuba mu buzima, reference standard ni iyihe? Ese standard ni Yesu? Ese kigeranyo ureberaho ni Kristo? Amen. Umwigishwa yigira kuri Kristo. Umwigishwa nuri mu rugendo rwo kwiga. Umwigisha nta yindi standard afite mu buzima usibye Kristo. Iyo ahuye n'ikibazo ntabwo avuga ngo ubundi sisitemu itubwira ngo ifite ikibazo witwara gutya, ahubwo aravuga ngo ese uhuye n'ikibazo Yesu yabivuze hiki? Ijambo ry'Imana ribivuga hiki? Yesu yabyitwaye mate? Iyo uhuye n'ubushomeri ubahute, sisitemu itubwira hano hanze umushomeri abahate, abavuga ngo ubuzima burarangiye, avuga ngo nta mibereho, nta cyizere, ariko ijambo ry'Imana ribivuga hiki? Iyo ushonje, iyo ugize ibyago, iyo ugize ibyishimo, ubigenda mute? Reference yawe yo kwishima igera hehe? Reference yawe yo guca mu bigoye bikunanira igera hehe? Ariko ijambo ry'Imana tubwira ngo umukristo ni umwigishwa wa Yesu, n'uwigira kuri Yesu, no muri circonstances z'ubuzima agumya yigira kuri Kristo. Près de référence ahahera aho yibaza ngo ubundi Kristo ari muri situation yabigenza ate? Ese ubundi Kristo yabivuze hate? Iyo urenganijwe, iyo wimwe ibyawe ubigenza gute? Yesu yaravuze ngo niba kubita urushya aha ngo tuzahindukira bakubite naha. Ariko imvugo ziba hanze aha zo ntabwo ariko zivuga. Umukristo référence ye ni Kristo. Ikigereranyo cy'ibyo akora, cy'ibyo avuga, cy'ibyo agambirira ni Kristo. Ntabwo reference yacu ari ubuzima bwa hano mu rusengero. Reference yacu ntabwo tukompara ibya Kristo, uburyo dusavinga, uburyo tuministeringa, turirimba, dukora umurimo, protokole n'imirimo itandukanye dukora mu nzu y'Imana. Ntabwo tubikora reference kuri Kristo gusa, ibya hano n'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Benedat, ninde reference y'ubuzima bwawe? Umukristo ni umwigishwa yigira kuri Yesu. Imibereho ya buri munsi ye yigira kuri Yesu. Ikigereranyo cye ni Kristo, mu byo avuga, mu byo akora. Mu gihe utakiga inzira ya Yesu, mu gihe urugendo rwo kwiga gusa na Kristo ruhagaze, muri make niho urugendo rw'ubukristo bwawe nanjye uhagarara. Kuko umukristo ni umwigishwa, kandi umwigishwa yiga inzira za Kristo. Igihe muri wowe utakiga, igihe muri wowe utagiharanira kwiga no kumenya no gusa na Kristo,
ntago biteze kugerageza igihe ko ufatwa waguye mu cyaha wakoze ikintu gikomeye wibye wasambanye birani ingaruka Kristo ubaramutaye kera igihe ubutakiga igihe ubutagiharana gusa na Kristo igihe ibyo bihe byakamo ibyo bihe bitagihari igihe urwo rugendo rwahagaze go kwigira kuri Kristo no kwigira gusa nawe umunsi ku wundi igiye mu buzima bwa utagifite kwiga ndakwingize ngo menye ngo ni nacyo gihe ubukristo bwawe buhagarara ni nago rugendo rwa Kristo ruhagarara mwene data hirya yo kwinjira ntuhagarare ku irembo komeza wemere urugendo rwo kwiga tumwigireho n'umugwa neza kandi yigisha neza ngo tumwigireho Amen. Icya gatatu ari nacyo nsohorezaho nuko umukristo n'umuntu uguma mu nyigisho. N'umuntu uguma mu nyigisho, n'umuntu ugendera mu ijambo. Twatangiye tubona ko umwigishwa ninde n'umuntu mbere na mbere wavutse ubwa kabiri, icya kabiri agatangira urugendo rwo kwiga kigira kuri Kristo, icya gatatu akaguma akagendera mu ijambo. Bya bindi yigishijwe abivamo akabigenderamo bibu buzima bwe imibereho yose depanda na bya bindi yigishijwe nande na Yesu ya magambo yavuze rya jambo ry'Imana kwa kuri kw'Imana abivamo akabigenderamo Yesu yaranabivuze neza muri Yohana igice cya 8 umurongo wa 31 na 32 aho yagize ati Nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba bigishwa banjye nyakuri namwe muzamenya ukuri kandi ukuri kuzaba batura iri jambo ndarikunze nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba abigishwa banjye nyakuri namwe muzamenya ukuri kandi ukuri niko kuzaba batura mwene data dore kizatuma ubu umukristo nyakuri no kuguma mu ijambo Niyo mpamvu nawe ageze aha ngaha yaravuze ngo nimuguma mu ijambo ryanjye amagambo ajya akaguma muri mwe mukarigumamo mukarigenderamo muzaba abakristo nyakuri muri make kuba warinjiye ntibihagije Yesu wabonye favori kwinjiza mu bwami bw'Imana kuba watangiye kwiga ni byiza uri kunguka urihura nabishaka kuko uyu muniga abashaka kumenya ariko hirya yo kwiga ukamenya ibyo wize utabigendeyemo ntabwo ubusohoje ubukristo Yesu yabihamije neza ngo muzaba bishwa nyakuri ariko murangije iyi step ariko mubigendiye muri make kuba warinjiye ibyo wize ukabipratika ukajya ubigenderamo amanwa n'ijuru ukabitekererezamo ukabikoramo imirimo y'amaboko yawe ukabiyobora mu rugo rwawe ukabigandukiramo umugabo wawe ukabiyubahikundiramo umugore wawe ukabiyubahiramo ukabyumviramo ababyeyi bawe ukabyumviramo boss ku kazi ukabigenderamo urwego situation state wa ufite muri yisi ukabigenderamo ukagendera muri za ntambwe za Yesu ukagendera mu ijambo Yesu yavuze Yesu aravuga ngo uzaba ubaye umwigishwa nyakuri muri make nagukontaho nakwizera uzaba unejeje uzaba usohoje icyo naje gukora uzaba unshimishije uzaba umwigishwa nyakuri uzaba wuzuye kubigenderamo kwa niko kuzura ako ijambo ry'Imana ni ryiza ntabwo kubigenderamo ntabwo kuzura cyangwa ku umukristo ukome cyangwa maturity spiritual cyangwa gukura mu mwuka ntabwo ari uko nasomye bibiri inshuro 15 ntabwo ari uko mfite PhD cyangwa degree zikomeye mu by'iyobokamana nubwo atari bibikandi ari byiza ahubwo dore ahantu nuko tugendera mu ijambo ry'Imana nuko turibamo nuko ari ryo riba fondasiyo cyangwa urufatiro rw'ibyemezo bw'ibyo tubamo bya buri munsi ubuzima bwacu bushingira ku mahame y'Imana aho Kristo niyavuze ngo aho nga uzabubaye mu Kristo nyakuri mwene data wowe uhagaze mute ese wamenye iki bya Kristo wowe winjiye wowe watangiye kwiga ese uri kubigenderamo ese Kristo amaze kukwigisha iki amaze kugusobanurira bingana iki ibyo yagusobanuriye uri kubigenderamo mwene data duharanire kugendera mu ijambo ry'Imana duharanire kugendera mu byo twize bya Kristo reka umutima wacu ushishikarire kubibamo no kubigenderamo
So ntiduhagarara ahantu hamwe ntitwemere gusa ko twinjiye. Nakunze ko Yesu anatangira aha muri iki gice yavuze ngo ni muri Yohana 15 ntago twahanditse, ariko n'ahantu tuzi aho Yesu avuga ku muzabibu n'amashami, aho avuga ngo nyuma yo kwezwa no kwinjizwa hakurikira kuguma, naho tubona ngo none mumaze kwezwa n'ijambo ryanjye. Yohana 15 umurongo wa 3, none mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Ubwo ni umurongo wa 3. Ku murongo wa 4 avuga ati mugume muri njye nanjye ngume muri mwe, nkuko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye mu muzabibu, niko namwe mutabasha nimutaguma muri njye. Ngo none mumaze kwezwa, iri ni ijambo ryongera kudukonfirma ko hirya yo kwinjira, hirya yo kwezwa, hirya yo kwakirwa mu bwami bw'Imana, ikintu Kristo dusaba ni ukuguma muri ubwo buzima, ni ugusenga amanywa n'ijoro kugira ngo ubwo buzima bugenderemo, tubuhagararemo, dusaba imbaraga, dusaba ubuntu bw'Imana budushoboze kuguma mu byizerwa. Kuko nitubigumamo nibwo tuzera n'imbuto deja nizirenze nyinshi, kuko Yesu arabivuga. So uyu munsi rero hari ibibazo byinshi tujya twibaza. Tukibaza kubera iki umuntu aho umukristo ariko ubuzima bukamunesha agatsindwa n'ibintu akajya abona ibintu byinshi bikontrodiza ibyo yizeye, ariko nuko hari etape zitakurikijwe, nuko hari ibyo umuntu yibwiye ko byabaye ariko bitarabaye mu buzima bwe. Ariko ijambo ry'Imana riri clear, nta handi hantu imbuto zaturukira, nta handi hantu imbuto zikwiriye abihana ziturukira mu kuguma mu ijambo ry'Imana. Nta hantu tuzigura, ziba mu ijambo ry'Imana. Mu kuguma, nibaza n'urubuto iyo rutewe kubaza ibyo guhinga cyane, ariko iyo rutewe ukahita ugenda ukarurandura, ntabwo rushobora, imbuto ntashobora kuzibona. Ariko rwa rundi rwagumyemo rugahabwa amazi, rugahabwa ifumbire mu gihe gikwiye imbuto zirera. So imbuto zikwiriye abihana, imbuto z'umwuka wera ziza mu buzima bwagumye, bukemera Imana ikabukoraho, Imana ikabutrava, Imana ikabutunganya, imbuto zikaza. So kuguma ni ibanga rikomeye. Hari ibanga riri inyuma yo kuguma, hari ibanga riri inyuma Yesu avuga ngo mugume. Kuko iyo dukomeje niho tuza kubona kiriya gice twasomye ku murongo wa 8, Yohana 8 31 32, iyo ukomeje baravuga neza ko harasobanura ngo muzamenya ukuri kandi ukuri kuzababatura. Rimwe mu ibanga ryo kuguma mu byanditswe mu ijambo ry'Imana nuko tumenye ukuri. Yesu kwa insiste ngo mugume kugira ngo baba Kristo nyakuri, nuko iyo tugumye tuguma mu ijambo ry'Imana, kandi iryo jambo ry'Imana ni ryo kuri, kandi uko kuri niko kutubatura. Iyo ni imwe mu ibanga riri mu kuguma. Irindi riri mu kuguma ni ukwera imbuto. Ni n'amagambo Moses yatwigishije kwa gatatu ushize kuri gice cya 15, ni njye muzabibu namwe muri amashami, uguma muri njye nanjye nkaguma muri we, uwo niwe wera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Mwene data, imbuto zikwiriye abihanye, imbuto z'ubukristo, ubuzima bw'abakristo bugaragara, umucyo w'isi, kuba umunyu w'isi, nta handi bituruka ni mu kuguma mu ijambo ry'Imana, ni mu kugendera mu byo twigishijwe mu kuri kw'ijambo ry'Imana, ni mu gusana Kristo umunsi kundi bikaduha ubwo buzima. Uyu munsi rero soza, ikibazo dukwiye kwibaza ni kubera iki umuntu yakwisanga kibaswe n'ibyaha, akibaswe n'ingeso za kamere, kuki nta mbuto zikwiriye abihanye yera? Icyo ni ikibazo dukwiye kwibaza, ni ikibazo tudakwiye gutambuka mu gihe turi kuri teme kuvuga ngo nyine umukristo. N'ahantu hambere tubaza ngo ubuzima bwanjye bumeze bute? Ese ubuzima bwanjye busa n'izina nahawe, n'izina nitwa na sosiyete? Iyo rero tubonye hariho difference, mwene data ntitujye gushakira ikibazo ahandi. Si ikibazo cy'amasengesho make, si ikibazo kiri ahantu hamwe, hari etapa imwe ubutara ubahirije. Hari icyo utemereye Kristo ngo mugendane, hari aho winjiye hamwe, ahandi urahagarara. Eda ntabwo uratangira kwinjira, ntabwo wavutse bwa kabiri, cyangwa ushobora kuba waravutse bwa kabiri ariko ntiwakomeza kwiga, cyangwa ushobora kuba waratangiye kwiga ariko ntiwaguma. Iyo hamwe muri aho habayeho aho ucikwa, aho unyerera, aho udafatisha, biroroshye ko ubuzima buza ntabwo busa na Kristo, biroroshye ko
ibyo usanga byasutse mu kanwa ntibisa na Kristo biroroshye ko mu migambi wa wayishyira hano hasi wasanga ibidasa na Kristo biroroshye ko imibanire yawe n'umugabo ubana n'umugore wawe uburyo uje y'urugo rwawe uburyo uba ku kazi uburyo ukora imirimo yawe uburyo ukora business yawe ukabona ntibisa na Kristo kubera iki hari ahantu hamwe hari aho utagumye hari aho utigiye cyangwa harago utafranchise ngo winjire mu irembo ry'ubugingo ngo winjire ngo uvukwe bwa kabiri iyi ibyo byose bitabaye biroroshye ko ibibindi byose bishobora kuba kuko ijambo ry'Imana riri claire rirasobanutse kandi libero kugira ngo ridukize ritubohore umwigishwa rero asoza ntagira ubuzima bwo mu rusengero ngo agire n'ubundi buzima bw'ahandi umwigisha n'ubuzima n'ubuzima kandi tuyuke ngo abise abakristo abigishwa ntabwo bo barabigishwa abasobanuzi muri bibiliya bavuga ko abantu bagomba kuba baravuze iryo jambo ry'ubukristo ari abantu bandi batizeraga kuko bwari uburyo bwo kubatandukuku kubasona ko ari abantu bari apa bakavuga bati aba bantu ni abakristo amen imana igufashe imfashe tube abo bantu tube turi abo bantu bakurikiye kristo tube turi abantu bemere kwigira ku birenge bya kristo tube turi abantu bashaka kuguma muri kristo soza rero ndu mu Kristo bitangirana no kuvuka ubwa kabiri bigakomezanya no kuyigira ku birenge bya Kristo kandi tugasabwa kuguma mu ijambo tukaguma mu byo Kristo yavuze tukaguma mu byo atwigisha ntago nshobora kuguma mu byo ntigeze nigishwa nta nubwo nagira capacity yo kwigishwa no kumva iby'Imana ntaravutse ubwa kabiri ku ijambo ry'Imana ivuga ngo ku bantu ba kamere ku bantu bataraba umwuka ni ishobera amahanga n'ubupfu so kugira ngo ngume nuko mba narigishijwe kandi kugira ngo nige nuko mba narasobanukiwe mbafite capacity yo kumva iby'Imana no gukunda iby'Imana n'ishyaka rinzana mu by'Imana nkabyiga none nkabigenderamo asigaye ubuntu bw'Imana bukadufasha gukomeza urwo rugendo dusa na Kristo mwene data rero ndasuhuje muri magambo make tuganiriye wowe urahaganaye ese wabaravutse ubwa kabiri uyu munsi y'ubuzima bwawe ukabona nta iyi ako kamero gashya Kristo ntago yicaye ku ntebe y'ubutware ntabwo urabicyari mu gishya kuko ijambo ry'Imana tugambwa ibyakira byose babishize ngo nose bibaye bishya ukabona iryo tandukano ntiraba mu buzima bwawe isengesho nkwifuriza nagusabira no kumubwira Kristo umutumire umubwire uti ngwino ufate umwanya mu buzima bwanjye ngwino ufate umutima wanjye niwe yavuze ngo abarushye n'abarimire muze musange ndabaruhura yitegwe kuruhura umuntu wese akamwinjiza mu bwami bw'Imana akamwinjiza akamuha ubushobozi bwo kuba umwana we capacity yo kumva iby'Imana capacity yo gukunda iby'Imana capacity yo kugendana n'Imana Yesu ni ubitanga icyo ni kiciro cy'ambere n'ikikurengane mwene data niba waravutse ubwa kabiri ariko ugasanga umuntu utaratangira urugendo rwo kwigira kuri Kristo mwene data ndakwinginze dusenga usaba uti Kristo sinshaka gusigara ku irembo reka icyo wakoze ugisohoze muri ngewe winjire wemere kwiga wigire kuri Kristo ubuzima bwa be reference ibe Kristo imibereho ya imigenzerezo ya migambi yabe reference bibe Kristo tangira urugendo rwo kwigira kuri Kristo intambwe kuyindi ushokora tangira urugendo rwo kwiga waravutse ubwa kabiri ukiga ariko uriga bigacaha ejo bigasohokera ukabona ntujye ubikomeza ugasanga iby'Imana nibyo byievapora fasoroma mu buzima bwawe etape akavuga mwami Imana mpa kuguma mu ijambo ryawe ndabizi ndabikunda ariko njabuka vuba mpa kuguma mpa kubigenderamo mpa kubamo mpa kwijandikamo mpa kubeza ubuzima bwanjye muri iri jambo amen so buri wese abasha kwibona muri kategori yahageze yahagendanye na Kristo kugira ngo uyu munsi Imana iri kuduha umucyo mu rugendo rw'ubukristo kugira ngo twese ifaze tuzayirenge tuvuga koko ndi umukristo mwami Imana ushobora gukontaho ndi umukristo wakwizera ndi umukristo umuryango wanjye babona ko ndi umukristo ku kazi kanjye bakabona ko ndi umukristo mu itoro bakabona ko ndi umukristo abaturanye bakabona ko ndi umukristo ukavuga uti imbere y'Imana Kristo
ndahamanye na Kristo ko ndi umukristo reka iri jambo tuzasoza ifaze twese tuvuga ngo ndi umukristo iriya ndirimbo itakiri ikintu gisohoka kumanwa kukanwa gusa ahubwo ari ubuzima bwacu tumve tuyiririmbana fierite twumva ngo turi aba Kristo twahisemo gukurikira Kristo kandi mwihani magambo ati ngo twamugwa inyuma tuzamukurikira ubuzima bwacu tuzemera tumukurikire kuko tuzi atujyanya heza hari ubugingo hari ubutsinzi hari ukubaho Imana iduhana umugisha mugumye mugire ubwo